Guys, nizere ko mumeze neza. Tugiye kurebana ukuntu twateka imvange y'ibirayi, imboga ku ruhande n'ibishyimbo ku ruhande. Aho rero nari maze gukora ibintu bijyanye n'imboga n'ikirungo cyo mu birayi, mfata inyanya nzivanga na beterave zirimo munsi, and then ndangije ndabiblendinga, biblendinga neza urategereza ku buryo byose biseka neza, se ubundi ndabyita gute sinzi. Nahise njya kubisukamo, bisuka muri za mboga, then ndangije ndapfundikira, njya gupfundura ngo ndebe uko bimeze niba inyanya zahiye, mbona ntizirashya neza, ndongera ndapfundikira, ndangije ndapfundura ndavanga, zari zimaze gushya neza, mbona ari ikirungo cyiza. Ndangije ndongera ndapfundikira, ubwo nahise nshyiramo ibirayi. Ibirayi rero iyo ari binini urabikata, byaba ari bitoya ukabishyiramo aho ngaho kuko n'ubundi byose birashya. Rero ntabwo bisaba ngo utekeshe umuriro mwinshi, natekesheje akariro gakeya, ariko iyo bigezemo hagati urongera nta kibazo. Ubwo nahise nsimbiza kuko ntabwo wacishamo akamamiro, ndasimbiza neza kugira ngo bifate ikirungo, ndasimbiza pe! Ndangije ndapfundikira, mpise mpfundura nshyiramo amazi, mpise nshyiramo n'udusereri, sereri njye nzishyiramo nyuma, ubwo rero imvange yanjye ni uko yari imeze iri gutogota imeze neza, nahise njya guteka za mboga rwatsi ku ruhande, imboga rwatsi nta bindi nshyiramo usibye agatunguru konyine. Nshyiramo agatunguru mu mavuta, nshyiramo n'imboga zose nzishyiramo, imboga buriya uzarya imboga, tuve kuri bya bindi tuvuga ngo nta bintu byo kurya imboga. Imboga ni nziza, ariko niba wariye imvange nk'iriya ngo imboga uzibagirwe, nari ngiye gukaranga ibishyimbo ku ruhande nabyo nshyiramo igitunguru n'udupavuro duke dukeya pe, kugira ngo bitabamo byinshi kandi n'ubundi byari biri no mu mvange. Ndangije nashyizemo ibishyimbo ndavanga, ndangije nshyiramo akunyu gakeya katari kenshi, umunyu mwinshi ntabwo ari mwiza, ndangije ndabireka birashya bimera neza. Final result rero dore imvange ukuntu yari imeze, ndakeka yari umva nako iranaryoshye kuko ngiye kurya, dore ibishyimbo ukuntu byari bimeze, nabyo byari bimeze neza, dore noneho na za mboga rwatsi ukuntu zimeze, nazo zari zimeze neza cyane, rwose zigaragara neza, nanjye rero ubwo nahise nikamira ndavuga nti gute ntakwikamira maze guteka Mana we!